Yes, ni kuri Basobanuye nk'ibisanzwe abadukurikiye twabasezeranyije ko tuzaza tubazanira abatumirwa batandukanye kugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye. Rero muri uyu mugoroba twabazaniye abasore bakiri bato. Ntabwo ari abasore bakuru cyane. Baracyari abasore batoya, tugiye kuganira nabo kugira ngo twumve ibitekerezo byabo bijanye n'ibintu byinshi tugiye kujya tubabaza. Hanyuma baraza kudusubiza. Rero muhawe ikaze mwese kugira ngo tuze kubana muri iki kiganiro kandi biraza kudushimisha kubana natwe. Hanyuma reka dutangire twiyegereza abo batumirwa bacu nk'uko twabibabwiye. Ni abasore baratangira batwibwira mu muco wacu wa Kinyamurenge nk'ibisanzwe, batwibwire abatubwira imirara yabo, batwibwire nyine nk'uko babizi uburyo bibwirana mu Kinyamurenge. Rero reka duhere kuri mwene datura ahangaha. Natangira twibwira ikare. Sawa, murakoze cyane. Amazina nitwa Mugisha Espoir, ndi umusinzira w'umutimbwa, nkaba umwishwa w'abatwari. Kuri none nkaba ntuye mu Bugande ahantu bita Fotopoto, ariko iwacu muri Kongo ni ku Ndondo ahantu bita mu Gatanga. Murakoze cyane. Arakoze Mugisha Espoir. Reka twumve na mwene data uri ku ruhande nawe yatwibwira. Murakoze cyane. Amazina yanjye banita Bonfils Mushonda, nkaba umusama, nkaba umwishwa w'abatwari, nanjye ntuye Fotopoto, ariko iwacu muri Kongo kavukire ahantu bita mu Karingi. Yes, barakoze bene data Mugisha ndetse na Bonfils. Turabakire bene data. Nagize neza kuza, mwagize neza kutwitaba. Hanyuma tugiye kuganira ku bintu bitandukanye kuko tuvuye kubivuga, turagenda tuganira ku bintu bitandukanye. Mundi mu buzima busanzwe cyangwa se muri ibi bihugu twahungiyemo, abantu bakuru bagenda bibaza ku myitwarire y'urubyiruko cyangwa se uburyo urubyiruko rwitwara. Ugasanga kiba ribaza, wahura n'umusaza mwaganira akavuga ngo abasore mwataye umuco, abasore imyitwarire yanyu imeze nabi, sinzi ukuntu mwitwara, bimeze nabi. No wareba twebwe nk'urubyiruko wareba ukabona ahari hamwe birapfuye ahandi tibipfuye. Ese mwebwe ku bwanyu muba mubona gute imyitwarire y'urubyiruko? Reka dutangire na mwene data Bonfils. Murakoze cyane. Imyitwarire y'urubyiruko kuko umaze kubivuga, abantu benshi bagenda babyibaza gutandukanye. Hari abantu bavuye ruguru wenda vuba cyane, hari n'abandi baje kera. Icyo nibaza wenda ni ku bantu bakiza ruguru bashika bakajyaginga abagize iminsi ine, wenda nkaho niyo wenda ngenza mbona hari ikibazo cyane, kubera yuko urubyiruko nanone uko twaje niko tukimeze, kandi guhinduka gufata imico y'abanyamahanga ni ibintu byoroshye gufatirwa mu gihugu abantu bajemo. Ariko giti cyane numva twese twahinduka twaguma mu muco wacu. Bishatse kuvuga ko we utemeranya n'ibyo bavuga, kuko uravuze ngo biterwa nuko babajaginga. Ese bariya barabajyaginga ariko wowe ubona nta kibazo urubyiruko rufite mbese muri make? Kuko mbyumva hariho tutabyirengagije, hari urubyiruko benshi bamwe b'imico mibi, kimwe n'uko n'iwacu bahabaga. Ariko ku giti cyane uko mbitekereza, ahari wenda biterwa n'umuntu cyangwa n'imico y'umuntu. Ariko urubyiruko ni sawa. Ariko wowe urebye mu rubyiruko urabona hari abataye umuco cyangwa se turacyawukomeje ni kimwe bisanzwe nta cyabahaye? Hari abawutaye benshi, hari abashikanye n'ubona bikubwiye mbere, hari abashika bagafata imico y'abanyamahanga. Urabona urubyiruko ni abantu biga vuba cyane, cyangwa mbese bashobora gufata karakita z'ahantu ugeze. Ku rugero kuri none nimba uri hano mu Bugande, ejo woje muri Kenya gufata imico y'Abanyakenya, ni ibintu bizokorohera kurusha uko sogokuru wawe yoje muri Kenya agafata imico y'Abanyakenya kuko woyifata vuba. Rero nibwira yuko icyo kiza kibatera wenda guta umuco biterwa n'ahantu baba bari. Sawa, murakoze cyane. Noneho nguko muvandimwe yararangije kubivuga, nje numva noneho ari ikintu cyane nk'uko urebye ni abasaza bakunze kubivuga.
mwahura n'umusaza urebye abasaza n'abantu bakiva ruguru vuba noneho kubera bya bintu babonaga ruguru basanga byarahindutse hano bakavuga yuko twataye umuco ariko bakwiriye kumenya yuko iyo muri Kongo iwacu twari dutuye hari ahantu mu giturage kandi ntabwo bivuga yuko kuja mu mujyi ukomeza kwitwara nk'umuntu wo mu giturage. Cyo kintu bakwiriye kukimenya nkuko urebye reka tuje mu bintu by'imyambarire urebye uburyo twambaraga tukiba muri Kongo ntabwo dukwiriye kubikomeza kubera ngo n'umuco ubundi ari igihe ubuturage nabwo bashobora kubwita umuco kandi ari ubuturage ariko bakwiriye kuzamenya yuko twaje mu mujyi. Ntabwo zambara umuntu w'umusore ngo nambara ipantaro ingana n'iy'umusaza kubera yuko hari igihe wasangaga umusaza yambara ipantaro arangiza gushaje akayiguka yambara utabanje kuja kuyisonesha ngo babanze bayigabanye uravyumva noneho ntabwo nzagera mu mujyi ngo nkomereze muri ubwo buzima ngo ni umuco. Bishatse kuvuga ko wowe ku bwawe wumva ko ku kintu kijanye n'imyambarire biriya twakoraga ruguru cyangwa se biriya byabagaho ruguru cyangwa se ibyo abasaza banenga ari kubera ubuturage bo bafite muri bo ni nabwo ushatse kutubwira ni ukuvuga ngo ibo ni abaturage niyo mpamvu batarashikira mbese uyu muco mwebwe mugenderaho. Ego noneho urakoze cyane ukuntu ibintu bimeze none ari abakabya binjiramo nyine ukabona imyambarire ugasanga bakabije ariko kandi ari undi usanga yiyambariye neza ariko abasaza kubera cya kintu bamenyera abantu ba ruguru bakabyita ubuturage kandi kujijuka nabyo ni byiza kujijuka ni byiza biriya ari nabyo bita imico kandi ari ubuturage. Ikindi kubijanye vuge ngo nk'imivugire nyine ari igihe nabyo dushobora kuvuga ngo byarahindutse ariko kandi ntabwo ari cyane nk'uko ururimi rwacu turacyarukoresha urebye nta cyahindutse cyane abasaza nyine ni ibintu bishizemo kubera ibyo babonaga ruguru bama bishiramo yuko abasore iyo bageze hano barahinduka ariko tutanze yuko ari abahindutse ari abataye umuco abasore benshi turababona natwe nubwo turi abasore tukavuga ngo bano koko bataye umuco ariko ntabwo ari bose. Ese ukiri aho ngaho yego nta basore b'iwacu bari barataye umuco kandi babarwa ibyo nabyo barahari cyane bari barawutaye kandi bakibiriye ugasanga ibintu bakora ukabona nyine ni ibintu bitabereye reka tuvuge abanyamurenge iyo bawutaye kimwe nuko na hano mu mujyi barahari niyo mpamvu badakwiriye kwama badushira muri iyo kategori yose bakavuga yuko twese twataye umuco kuko na ruguru muri gakondo ahantu nyine bari bahari bigishwa bari barawutaye ni kimwe nuko hano mu mujyi ari abawukomeje n'abandi barawuta. Ni ukuvuga ngo bishatse kuvuga ko hari uruhande rw'abataye umuco akaba n'uruhande rw'abatarawutaye cyane niko bimeze usibye yuko noneho kubera aho ngaho bakeya noneho niyo mentality abasaza baba bafite bumva yuko noneho twese baza kwama dushira hamwe bakavuga yuko abasore bose bataye umuco ariko harimo bamwe bawutaye n'abandi bakiwukomeje. Ese ubundi iyo tuvuze umuco abenshi surtout nk'abasaza ibo bahita bawuroza direct mu myambarire. Ese umuco koko ni imyambarire cyangwa na agaparti gatoya kagize umuco? Imyambarire ni umuco wuzuye cyangwa na gashami gatoya k'umuco? Mwebwe mubyumva gute? Nk'uko mbyumva umuco ubundi abantu bagenda bawusobanura gutandukanye. Urugero nkatwe dutuye hano mu Bugande abanyakora bafite umuco wabo abaganda bafite umuco wabo abatora bafite umuco wabo benshi bagenda bagira imico yabo biterwa n'ukuntu basekuruza wabo bari bateye kera kose ariko nkatwe abanyamurenge uko ninjye nibwira umuco abenshi tuwufatira mu myambarire kandi atari byo kubera yuko abakobwa cyane cyane bakunda kujyaginga nimba umwana yambaye nk'akajipo kagufi cyangwa wenda yambaye ipantaro umusaza ngo naga uyu mwana yataye umuco ariko mu by'ukuri mu bigaragara wenda ari umwana wuze wona amazi akakwibwira akakubwira n'ibisekuruza byiwe gusa nje icyo nza nibazaho nanjye wenda sinzi tuzanira abasaza bakatusobanurira nimba
imyambarire yo ari wo muco noneho tukazatubwira bashiki bacu bakambara neza. yes ariko kuri wowe wumva ko uriya muntu wambaye akajipo gagufi cyangwa se wambaye ipantaro kuri wowe uba wumva nta muco yataye? Kuri njyeweho tuvugisha ukuri haba imyenda y'abagabo n'iy'abagore. Izo ngizo tuzirangiza zara mu isoko sinogenda gura ipantaro ngo haba iy'umukobwa n'iy'umuhungu. Njyewe mu gihe mbonye ko yambaye ipantaro y'umukobwa ni ukuri aha mbona nta kibazo. Hari ipantaro y'umukobwa bishatse kuvuga ko hari ipantaro yagenewe umukobwa hari ipantaro yagenewe umuhungu cyane kabisa. Ni ukuvuga ngo mwebwe mubona nta muco watakaye? Nta watakaye, ni ibisanzwe. Usibye ko hari abasaza bacu nyine bazazungu ukuntu ariko ipantaro nta kibazo kabisa. Ibintu byoroshye reka twumve mwene data ntabwo uri kubyumva uko niko bimeze. Urumva ko nta rubyiruko rwataye umuco mbese ni ibisanzwe nta cyabaye gihambaye. Oya njyewe n'ukuntu ibintu bimeze nta muco twataye, ni ukuvuga ngo twarajijutse. Njye nuko byumva twarajijutse, urebye uburyo twari tumeze twari tujijwe nyine, urebye ibyo twakoraga ni urujijo, ni igiturage. Ni ukuvuga ngo twageze hano turajijuka kubera abasaza babigezemo bashaje, noneho ibo bakwita guta umuco kandi twe tubona twarajijutse. Aho ngaho sinzi ko abantu badukurikiye muraza gutanga comment muze kutubwira kubera kuko abasore rwose ibo ngo barumva ko nta muco watakaye, nta muco ariko ni ku bijyanye n'imyambarire gusa. Imyambarire noneho twibanzeho cyane. Ku bijyanye n'imyambarire bo ngo barumva ari kujijuka, mbese barajijutse ariko nta muco bataye. Ariko si ubundi tubigarutseho, reka tugarutse kuri icyo kintu, iyo turebye imyambarire y'abakera cyangwa se y'abasaza ba kera mbere y'uko n'imyenda itangira kuza, usanga hari uburyo bambaraga bitandukanye n'uburyo abantu bambara kuri uwo munsi. Ndetse niyo tubonye bazambaye sirito nk'abamasayi nibo dukunze kubona bambara kuri iyo tubonye ni nkako abasaza bakira nabo bambaraga ni kiriya formeto, ni nkako biba bigiye gusa. Hanyuma iyo urebye abamasayi ibo bakomeje wa muco wo kwambara kwa kundi nyine, ariko twebwe twahinduye imyambarire twambara nyine ukungugu twambaye, siko bimeze. Hanyuma umuntu akibaza ngo se aho ngaho babasaza batubwira ngo twataye umuco, ibo tuba barawutaye cyangwa ibo barawukomeje nyine bahinduyemo systeme gusa, ariko n'ibitekerezo kuri mwebwe murabyumva gusa. Noneho urakoze cyane. Ibyo ngibyo bagakwira babitekerezaho nabo bakumva yuko bataye umuco, nkuko nabo bakurikije mu byo abazungu bazanye batangira kwambara imyenda isanzwe. Ni ukuvuga ngo nabo barajijutse. Noneho barajijutse ariko noneho aho ibo ico bita umuco ni ibijanye sinzi ukuntu nabivuga, ni size y'imyenda twambara cyane no bakunze kubiroza. Size bishatse kuvuga ko ari ingano, wenda hari abatumva icyongereza cyane. Ni ukuvuga ngo ni ingano y'imyenda. Noneho ubundi reka tuvuge ruguru, wajaga mu isoko utazi namba wambara y'umwenda ukamupfa kwitorera ikintu ukaja kwambara. Naho ubu nyine kubera kujijuka ubuzi yuko nk'umuhungu nkanje imazi yuko ipantaro y'inamba 32 ariyo nza namba. Turaza kwihangana tugerageze kuvuga ibintu mu kinyamurenge kuko ushobora gushiramo inamba umusaza ntamenye ngo ni sawa. Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo imbazi yuko ubugari bwo mu nda bw'ipantaro nambara ari 32 cyangwa 33. Noneho kubera yuko tutari tubizi ruguru ukaba mugenda gusa wabona umwenda wawushima ukawugura, nimba ari 35 ukaza usanga kurawufunga nyine ukabona nyine ntibizabivamo. Noneho ibyo ngibyo ari byo bakomeza kwita umuco, ariko kandi twarajijutse turamenya yuko jewe ntambaye 32 cyangwa 33, ni ukuvuga ngo iyo pantaro iba ari nini. Nawe niko uzumva ni muri ubwo buryo nawe ni essence byumva. No ngewe ko mzumva ntabwo nja kure cyane ya mwene data hano, ariko urebye ku rugero nk'abamasayi muri Kenya cyangwa hano mu Buganda uko tubabona, usanga kenshi bakeye no mu muhana usanga n'abana ko barabarangariye kubera yuko nyine ni igihe runaka tugezemo, ku buryo wobwira umusore wa hano nyine ngo yambare nk'imyenda basokuru bambaraga babone ko hari ibintu byoroshye, bahita bavuga ko ari umusazi cyangwa wenda ari ukundi kuntu ameze. Ariko njye nk'uko byumva kabisa abantu barajijutse
wenda bagiye bagenda mu mahanga bagiye babibona no kuja mu isoko wa mungane ntabwo bapfa genda umwenda uzupfa gushikara n'abakira akamavu uyu ni ukweneye niwo wawe ugahita utahana kubera ko nyine nawe bagushimiye nkuko mbyumva kabisa. So murakoze abatumirwa bacu, reka tuze gusoreza ikiganiro ahangaha, wenda n'ubutaha tuzakomeza kubera kuko ikiganiro kibaye kigufi bitewe nuko ibitekerezo byari bikiri byinshi, ndabizi ko byari bikiri byinshi, hanyuma wenda n'ubutaha nitubakenera ndizera ko muzofitamo, hanyuma reka tubasabe kugira icyo mwavuga musoza tuze gusoza ikiganiro cyacu. So murakoze cyane. Nyine nguko twari tugiye mu bintu z'umuco cyane twibanda ku myambarire. Yego. Icyo novugaho gatoya burya cyane kuri bashiki bacu b'abakobwa, ibo ntibakireba ku mibare cyangwa se ku mwenda ubakwiriye, ku ngano y'umwenda ugasanga umukobwa n'icagiye usanga karambara utwenda turi hejuru yo mu mavi, ugasanga karambara akenda kamwe umuntu nawe niko yayambara. Aho ngaho nico gihe abasaza babiraho bakavuga ngo twadaye umuco, ariko dukwiriye guhindura ukambara burya umuco wacu ari ukuntu uzushana n'ubukirisitu. Dukwiriye cyane kuza tubitekereza, waje gukora ikintu ukibuka yuko uri umukirisitu. Umwenda wambaye ukavuga ngo uyu mwenda uhesheje Imana icubero cyangwa se abantu ntibari bumvugeho. Dukwiriye guhindura tukaza tumenya yuko nubwo dukora tujijuka ariko twibuka yuko turaho. Twari dusanga bagiye kusoza uraho, ubundi bavuga ko nta muntu ushimisha abantu bose. Ese muri ico gihe ushobora kwambara uvuga ngo wenda ntacyo bigutwaye kuri wewe, kuko abantu benshi baravyitwaza bakavuga ngo njyewe ubundi umwenda utancira ubanza ngumva numva ntacyo bimbwiye. Urakoze cyane kuri ico ngico. Urazi iyo uri wenyine ahantu cyangwa se nko mu cyumba cyawe ushobora kwambara ubusa ukabona yuko ntacyo bigutwaye, ariko igituma wambara nuko ubuzi yuko uri buhure n'abantu hari hanze. Niyo mpamvu n'uburyo ukwiye kwambara uba wawambara kugira ngo bari abo hanze aribo bakubona, ntabwo wawiyambarira wewe. Reka twumve mwene data nawe. Uramushikije ariko yarari kuri topiki amasaha yagiye niyo mpamvu, ariko wenda n'ubutaha tuzakomeza. Nta kibazo kabisa, murakoze cyane bene data kudutumira. Turabashimiye cyane kuba mwadutekereje mukadutumira ku rubyiruko. Icyo naje narangiza mvuga nshingiye ku byo wenda watuganirije cyangwa twaganiriyeho bikurikiranye n'umuco. Bashiki bacu bazayibuka ko turi abakirisitu twamenye Imana. Urebye muri kwibanda kuri bashiki banyu, ariko namwe ntabwo muri shasha. Sinzi impamvu ntawe wenda icyo twagusaba ko mu agenti wa bino uzagenda batuzanire nawe wenda baganire nabo batuvugeho, kuko ntawe uza wivuga nabi. Ntawe uza wivuga nabi kabisa ngo wamugenda uvuga ngo nje ngo ndi mubi, ntawe uvuga ngo ni mubi. Umuntu wese azabona ko ari mwiza. Wenda nabo uzabazane batuvugeho, bavuge imico yacu mibi dufite, kuko iyo uganire n'abasaza kenshi bakunda kutubwira ko ari bashiki bacu nyine bataye umuco cyane. Usanga rero bashakana n'abanyagihugu, abandi ugasanga barabyariye aho ngaho, ukabona nyine ari intambara zibanze cyane ku bakobwa. So icyo norangiza naje mbabwira bazamenya ko turi abakirisitu twamenye Imana. Yes, murakoze. Hanyuma turaza kwifuza comment zanyu muri kino kiganiro kugira ngo bize kugenda neza. Ico munenga muraza kutubwira, kandi nico twakosora mwaza kukituganiriza. Hanyuma wenda ubutaha tuzaba turi kumwe n'abasaza, tuzahuza noneho abasaza n'abasore kugira ngo tuganire nabo kuri iki kintu, kuko ndumva ari topic irambuye. Hanyuma murakoze, ni kuri Air Force wa Yesu, kandi tuzahora turi kumwe ibihe byose. Murakoze cyane.